umugisha abambonye bwa mbere amazina ngiye Twivone Yakaremye. Muri aka kanya rero tugiye gukomeza ibyigisho twari twaratangiye byerekeranye no gutsindishirizwa. Ni icyigisho cya nyuma tugiye kwiga. Mu by'ukuri twabonye ibyigisho byiza cyane, nkaba ndarekera umuntu utarabibona kugira ngo abashe kugenda kubireba, kuko twabonyemo ibintu by'ingenzi byafasha umukristo muri uru rugendo kugira ngo agere ku gukiranuka Uwiteka ashaka, gukiranuka Kristo ashaka. Nta wundi uzabimuhesha rero usibye Yesu Kristo. Mu byigisho bya mbere twabonye icyaha icyo ari cyo, twabonye nanone uburyo umuntu ashobora gutsindishirizwa agatsinda kamere imutera gukora icyaha. Twabonye kwihana icyo ari cyo, twabonye ubuturo bwera. Nuvuga ngo twabonye ibintu byiza cyane ku buryo ndarikira umuntu utarakurikiye ibyo byigisho kugira ngo abyumve. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe icyigisho cyerekeranye n'urubanza. Mu by'ukuri twabonye icyaha icyo ari cyo, twabonye n'uburyo umuntu ashobora gukira icyo cyaha, ariko hari n'ingaruka y'umuntu yanze kumvira ubutumwa ahawe. Hari ingaruka ahura nazo igihe cyose umuntu abashije kugira gute kuninira umuburo yahawe. Rero nk'uko tubibona twabonye uburyo Kristo yaje mu isi kugira ngo abashe gufasha umunyabyaha, abashe gufasha inyoko muntu kugira ngo ivuke ubwa kabiri. Wa wundi wagengwaga na Satani, wa wundi wakoraga ibintu agengwa na Satani, abashe kugengwa noneho na Kristo. Ariko iyo uwo muntu yinangiye, uwo muntu azahura n'urubanza. Uwo muntu azahura n'urubanza kugira ngo arebe ko imirimo yakoze Uwiteka kandi yaramuhaye ibyiza akanga kubihitamo, abashe gucibwa urubanza rw'ibyo yahisemo. Ariko mbere yuko dutangira icyigisho cyacu nk'uko tumenyereye, mureke tubanze twicishe bugufi dusenga Imana. Ndagushima Mana ishobora byose, ndagushima ko wera kandi ukiranuka. Gushimiye ko ari wowe uturinda, kuko Satani ntabwo dukunda namba. Ahora ashaka kuduteza ibyago, ahora ashaka kuduteza ibibazo, ahora ashaka kutuyobora, ariko mu izina rya Yesu atsindwe. Uwiteka uzubane natwe Data, ubane n'umuntu wese uzatega amatwi iri jambo kugira ngo umufashe abashe kugera ku ntego, abashe kugera ku ntsinzi ya kamere imutera gukora icyaha. Nzi ko ubishoboye Yesu, ngwino ubane natwe kandi unyobore. Amagambo ngiye kuvuga ntabaringe, umwuka wera ambemo kugira ngo bizagezanye n'abazabyumva mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Tugiye kureba rero amagambo meza cyane, amagambo ngira ngo mbwire umuntu wese ko ari amagambo y'igiciro. Gusa turaza gukoresha igitabo cy'intambara ikomeye, ndarikira umuntu ugifite cyangwa umuntu utarakibona. Nk'uko nababwiye, igitabo cy'intambara ikomeye kiboneka arinye ku mbuga nkoranyambuga kiboneka rinye. Ubasha kwandika intambara ikomeye igitabo ukakibona, cyetse ko ubasha no kukigura. Ndagira ngo mbwire n'umuntu wari wese ushobora kukigura, no kuri Amazon kiraboneka, ahantu ariho hose ushobora kukigura. Ni igitabo cyiza cyane kiri kwerekana ibihe turimo, kiri kwerekana n'ahazaza hari imbere ahangaha. Nk'ubwo buryo rero iki gitabo cy'intambara ikomeye turi bugikoreshe, ndagira ngo sabe abantu baze kwiga cyane. Ntabwo turi busome page ku yindi, ntabwo turi busome umurongo ku wundi, ahubwo tugiye kureba mu ncamake ibigize izo page. Biboneka rero kuri page ya 521 na 534 niho iki cyigisho tugiye kwiga kiboneka mu gitabo cy'intambara ikomeye cyerekeranye n'urubanza. Tugiye kwiga icyo cyigisho rero ngira ngo mbwire umuntu wese kugira ngo azabashe kugira gute kuzashaka icyo gitabo, noneho agasoma izo page guhera ku page ya 521 kugeza kuri 534. Ahangaha rero tugiye kureba iby'urubanza. Iby'urubanza rero turabona ko Danieli hari ikintu yeretswe, ngo umuhanuzi yabonye icyubahiro n'igitinyiro cy'urukiko rwo mu ijuru, urwo imibereho y'abantu bose igaragarizwa imbere y'umucamanza w'isi yose, uko buri wese acirwa imanza z'ibyo yakoze. Hano turi kubona ko Danieli mu by'ukuri mwiyerekwa yagize, yabonye ko umucamanza ari we Yesu Kristo, umucamanza, ngo imirimo y'umuntu wese ibasha guca imbere ye kugira ngo abashe gucirwa imanza z'imirimo yagize gute yakoze. Nk'uko tumaze kubibona rero, umugaragu w'Imana Danieli yabonye ko imirimo yose umuntu hano akora ku isi izabasha ica imbere y'urubanza cyangwa imbere y'umucamanza kugira ngo abashe guhabwa ibihembo by'imirimo ye. Tumaze kubona ko rero mu by'ukuri imirimo yose dukora hano mu isi
izagira ingaruka nziza cyangwa izagira ingaruka mbi. Mu by'ukuri bitewe n'uwo twahisemo gukorera, umuntu wese azacibwa urubanza bitewe n'imirimo yakoze hano ku isi. Tubona ko hano mu gitabo cy'intambara ikomeye cyangwa muri aya mapaje, tubona ko mu by'ukuri Yesu Kristo yinjiye ahera cyane guhera mu 1844 kugira ngo ahongerere cyangwa kugira ngo atangire gucira imanza z'abatuye mu isi bose. Tubona ko iyo mwaka wa 1844 ni umwaka w'isoza ry'imyaka 2300 yahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli. Hano turabona ko ngo inyandiko zo mu ijuru ziriho amazina y'ibikorwa by'abantu nibyo shingiro mu rubanza. Hano turabona ko mu nyandiko zo mu ijuru hariho amazina n'ibikorwa by'umuntu wese akora hano ku isi, ngo nibyo bintu bizashingirwaho mu rubanza. Haba ibyo uvuga, haba ibyo ukora, uko ugenda, uko wambara, uko urya, byose ngo biri mu bintu bizashingirwaho mu rubanza rwo mu ijuru. Ngo hano turabona ko imanza zirashingwa, ibitabo birabumburwa. Yohana ati n'ikindi gitabo kirabumburwa, nicyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bazacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze byose. Hano turi kubona mu byahishuwe igice cya 20 uburyo umugaragu w'Imana Yohana yeretswe ko hari igitabo cyabumbuwe, ngo noneho ngo abantu batangira gucibwa imanza, ngo n'abapfuye nabo ngo bacibwa imanza. Hano tugiye kureba ibitabo byo mu ijuru, tugiye kureba ibitabo byo mu ijuru. Mbese mu ijuru hari ibitabo bwoko ki? Ni ibitabo bimeze bite? Mbese ni ibitabo ki biri mu ijuru? Igitabo cya mbere tugiye kureba ni igitabo cy'ubugingo. Hari igitabo cy'ubugingo mu ijuru, ngo igitabo cy'ubugingo kirimo amazina y'umuntu wese, ngo y'abakozi b'Imana bakijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ni ukuvuga ngo ibi byigisho turi kugo byo gutsindishiriza ubuntu bwo kwizera, ibi byigisho rero iyo umuntu abyakiriye wese akabyakirana umutima mwiza, akakira Kristo, akaba ari we umubera umugenga, akaba ari we umuyobora mu mikorere ye, uwo muntu izina rye ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Umuntu wese uhamya ati ndashaka ko Kristo ari we umugenga w'imibereho yanjye, uwo muntu izina rye ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Hano baravuga ngo kirimo amazina y'abakozi b'Imana bakijijwe kubw'ubuntu, kubwo kwizera gusa. Yesu yabwiye abigishwa bati nimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Nk'uko tubibona muri Luka igice cya 10, turabona ko Yesu hano nawe yabibwiye abigishwa, barababwira ati nimwishimire ko abadayimoni bamwumvira. Ni cya gihe abigishwa baje barababwira ati Yesu we, tumaze gukora ibitangaza, twirukanye abadayimoni mu izina ryawe, twakoze ibingibi. Maze ngo Yesu arabacyaha arababwira ati ni byiza ibyo mwakoze, ngo ariko ibyo ngibyo ngo ntimubyishimire, ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Mwumva ko icyo gitabo cyo mu ijuru ndi kubabwira na Yesu yagize icyo abivugaho, ngo bishimire ko amazina yabo yandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Nagira ngo mbwire umuntu wese unkurikiye, ntiwishimire ibikorwa byawe byiza, ntiwishimire yuko wenda ngo ufashe imfubyi, ufashe abababaye, ukore hoya, wishimire ko izina ryawe ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Mbese izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Izina ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo ni iry'umuntu wese wakiriye Kristo, wabashije kwakira ngo ubutumwa cyangwa wakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera Kristo. Hano navuga ngo umwishuzi Yohana mu byahishuwe igice cya 20 havuga ko abazinjira mu ijuru ari abanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Mu by'ukuri hano Yohana nawe mu gice cya 20 mu byahishuwe igice cya 20 aravuga ko umuntu wese uzinjira mu ijuru ni umuntu wanditse mu gitabo cy'ubugingo. Mbese izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo? Mbese izina ryawe ryanditse mu gitabo cy'ubugingo? Ndagira ngo mbwire umuntu wese unkurikiye, wisuzume, ufate umwanya wininire. Mbese aho sinabanirata nk'ababigishwa bamaze kwirukana abadayimoni, bamaze kuvuga ati abadayimoni baratwumvira, abarwayi barakira iki, ariko Yesu arababwira ati nimwishimire ibyo ngibyo, ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ngiye kubabwira igitabo rero cya kabiri. Igitabo cya kabiri ni igitabo cy'urwibutso. Haleluya! Tumaze kubona igitabo cy'ubugingo, tumaze kubona ko nta n'umuntu uzegera mu ijuru atanditse muri icyo gitabo cy'ubugingo. None tugiye kora igitabo cya kabiri. Igitabo cya kabiri ni igitabo cy'urwibutso. Icyo gitabo cy'urwibutso se ho handitswemo ibiki? Handitsemo bantu iki? Hano haravuga ngo umuhanuzi Maraki ati amagambo yabo y'ibyiringiro, ibikorwa byabo byiza byanditswe mu ijuru, ngo imirimo yose yo gukiranuka, igishuko cyose cyatsinzwe, igikorwa cyose kibi
cyaneshejwe n'ijambo ryose ry'impuhwe byandikwa muri icyo gitabo cy'urwibutso. Haleluya. Hano umugaragu w'Imana Maraki ariko nawe yarabihanuye aravuga ati ngo amagambo yabo y'ibyiringiro, avuga ngo ibyo byose, ibyo byiza byose bakoze ngo byandikwa mu gitabo cy'urwibutso, ngo imirimo yose yo gukiranuka, igishuko cyose cyatsinzwe, ngo igikorwa cyose kibi cyaneshejwe, ngo n'ijambo ryose ry'impuhwe ngo ryandikwa mu gitabo cy'urwibutso. Reka nkubwire, kwa gufasha abarwayi, kwa kundi ubona umuntu ukumva umugiriye impuhwe, wa wundi ubabaye mu muhanda, bya bintu by'ibikorwa byiza byose ukora bito bitoya, ibyo byose ngo byandikwa mu gitabo cy'urwibutso. Ndetse ngo na cya kigeragezo utsinda, haleluya, kwa kundi wenda Satani ashaka kukuyobaho ati jya kwiba kanaka, jya kubeshya kanaka, jya kumushinja mu rubanza, ariko ukavuga ati hoya, namenye Kristo, Yesu ni ugomba kugenga imibereho yanjye, Yesu ni ugomba kuyobora ubuzima bwanjye. Icyo kintu kinesheje uko kuntu Satani gushaka kujyana mu cyaha ukabinesha, bati hoya, ngo ibyo bintu icyo kigeragezo watsinze ngo byandika mu gitabo cy'urwibutso. Haleluya. Reka mbabwire, Imana yacu mu mirimo yose dukora, mu mibereho yacu ya buri munsi, nta gisabwa abamarayika baturinda, nta gisabwa. Hari abamarayika bashinzwe kwandika iyo mirimo yose turi gukora, hari abamarayika bashinzwe kwandika amazina yacu mu gitabo cy'ubugingo. Bene data, mbese wakiriye Yesu Kristo nk'umukiza wawe? Mbese imirimo yawe ukora uzi ko ifite ingaruka? Hari ahantu yandikwa. Haleluya. Hano bavuga ngo mu gitabo cy'ubugingo ngo handitswemo kandi n'imibabaro yose, imiruho n'ibigeragezo byose byihanganiwe kubw'urukundo rwa Kristo. Haleluya. Ngo imibabaro yose, imiruho yose, ibitubabaza, ibidushengura ku bwa Kristo, ukaba uri umukene. Hari abantu bajya basetsa, ugasanga nk'umuntu avuze ati ngewe kubera n'imfubyi nta bushobozi mfite ngiye kujya kubindaya. Hoya mwene data, ahubwo mwiyo mibabaro yawe hamya Kristo, kuko ibyo bintu nubihamiza Kristo ukavuga ati ngewe nubwo ndi imfubyi, nubwo ndi umupfakazi, nubwo ndi umukene, sinzajya kwiba, sinzajya kubeshya, sinzajya kwica, ahubwo ndakomeza mpamye Kristo. Ndagira ngo ubwize ukuri, iyo mibabaro yawe kubera ko ubyihangane kandi kubera ko uri kubikora ku bwa Kristo, Yesu azabyandika mu gitabo cy'ubugingo, mu gitabo cy'urwibutso. Nako Yesu azabyandika mu gitabo cy'urwibutso kuko wihanganiye iyo mibabaro. Reka mbisubiremo, ngo handitswe kandi muri icyo gitabo ngo imibabaro yose, imiruho yose n'ibigeragezo byose byihanganiwe kubw'urukundo rwa Kristo. Haleluya. Mbese mwene data, ibyo ukora ubikora kubw'urukundo rwa Kristo. Hano ngo dukomeze, ngo umunyezaburi ati ngo abara kurongotana kwanjye, ashyira amarira yanjye mu icupa ryawe, mbese ntibyanditswe mu gitabo cyawe? Haleluya. Reka mbabwire, uko kurongotana ayo marira yawe kubwo gukunda Kristo, ukagakwiyandurisha ibyo abisi bari gukora, ibyo byanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Mbese asa amagambo y'ibyiringiro. Mbese aho si wahita wumva ugize imbaraga bati nubwo mbabazwa, nubwo shengurwa, ariko nzi ko Yesu ibyo bintu ntabwo abikora nk'aho atabibonye, ntabwo abibona nk'aho atabibonye. Hoya, abiha agaciro akabyandika mu gitabo cy'urwibutso. Tugiye kureba ikindi gitabo rero gitangaje, igitabo cy'ibyaha. Tugiye kureba noneho igitabo cya gatatu, ni igitabo cy'urupfu cyangwa igitabo cy'ibyaha. Aha ngaho mpageze ita noneho sa nk'ukoze feri, nkasa nk'aho mpagaze, ngo ni igitabo cy'urupfu, ngo ni igitabo cy'ibyaha. Hano tugiye kureba mbese ni iki cyandikwa muri iki gitabo, mbese ni ibiki biboneka muri iki gitabo. Hano baravuga ngo kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza, ngo n'igihishwe cyose ari cyiza cyangwa ikibi. Hano nuko reka mbabwire, ngo Imana ngo umurimo wose uzaza mu rubanza, nkuko twatangiye tubivuga ngo urubanza ruzashingira ku mirimo yacu, ku bikorwa twakoze hano ku isi. Hano rero tumaze kubona ibitabo bibiri, igitabo cy'ubugingo, igitabo cy'urwibutso, none tugeze ku gitabo cy'ibyaha, igitabo cy'urupfu. Hano bavuze ngo imirimo yose, ngo umurimo wose umuntu akora hano ku isi, ngo ndetse n'igihishwe, ngo cyaba cyiza cyangwa kibi cyose, ngo kizaza hehe, ngo kizaza mu rubanza, ngo kandi kizagira ngo kizacibwa hano, kizagucisha mu maso. Hano nk'uko umubwiriza bivuze mu gice cya 12, ngo kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza, n'igihishwe cyose ari cyiza cyangwa kibi, ngo kandi ijambo ryose ry'imfabusa abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'urubanza, ngo amagambo yawe ntiyazagutsindishiriza kandi ntiyazagutsindishirize. Ni ukuvuga ngo hano tumaze kubibona ko igikorwa cyose umuntu akora cyaba cyiza, ngo icyo
cyose kizatuma abasha kujya gute, abasha kujya mu rubanza. Tumaze kubona ko hano nanone nitubibona ngo amagambo yawe ngo niyo azagutsindishiriza ngo cyangwa agutsindishirize, ni ukuvuga ngo ibyo byose bizaza mu rubanza. Amagambo y'ipfa gusa umuntu avuga, ibyo umuntu atebya agira gute, ibyo byose nabyo bizaza mu rubanza. Tugiye kureba rero ibintu byanditse n'iki gitabo cy'urupfu. Ngira ngo nkubwire ngo ufate akanya gatoya cyane witekerezeho ngo ijambo ryose ribi rivugwa. Bagiye gusobanura iryo jambo iryo ari ryo. Ngo aha tubona gushishenga, gusetsa kubi, gutera ibiparu bipfuye, kuvuga ubihubukiye bidakwiriye, no kutavugisha ukuri nubwo byaba mu tuntu dutoya. Ngo marayika abyandika mu gitabo cy'urupfu kandi uzabizira. Eka mbabwire ngo ibintu byandikwa mu gitabo cy'urupfu, ngo ijambo ryose ribi rivugwa. Baduhaye urugero ngo abashishenga, gusetsa kubi, gutera ibiparu bipfuye, kuvuga ubihubukiye, kutavugisha ukuri mu tuntu dutoya. Tujya tubibona nk'umuco wacu mu Rwanda. Umuntu ukamubaza uti ugiye hehe, aho ati nanjye ntabwo nzi aho ngiye. Ese uganye he? Sinzi aho nganye. Kandi mu by'ukuri nese ahagurutse mu rugo atazi aho agiye. Aho mu tuntu duto umuntu akora wazabibazwa ku munsi w'amateka. Mu byo bintu ngo byandikwa mu gitabo cy'urupfu mwene data. Tugeze mu gihe cyo kwanga icyaha n'igisa nacyo. Tugeze mu gihe cyo gukiranuka mu gato n'akanini, kuko umwami wacu Yesu Kristo agiye kuza. Nshuti yanjye, ngo imirimo yacu dukora, imirimo turi gukora ubu ngubu ngo niba izashingirwaho ducibwa urubanza. Maze turebe hano turabona ko ngo igikorwa cyose cy'ubugugu nacyo cyandikwa mu gitabo cy'ubupfu. Ngo imirimo yose wirengagije gukora kandi wagombye kuyikora nabyo byandika mu gitabo cy'urupfu. Ngo hano barakomeza kuvuga ngo icyaha cyose cyahishwe kikarenzwaho. Reka mbabwire, hari abantu banga kwihana ibyaha ako kanya. Ugasanga umuntu akoze ikintu, umwuka w'Imana akamubwira ati nyaboneka iki kintu wakoze ntabwo ari cyo. Umuntu akagenda ananira umwuka wera, akagenda abyihunza ngo icyaha cyose kiticujijwe ngo cyandikwa mu gitabo cy'urupfu. Hano baravuga ngo ibihe byose by'ingenzi byapfushijwe ubusa. Ndagira ngo mbabwise ukuri, igihe cyawe, igihe cyanjye, imirimo yose twakoze, uburyo twakoresheje igihe cyacu nabyo byandikwa mu gitabo cy'urupfu. Uburyo twapfushije igihe ubusa nabyo byandikwa mu gitabo cy'urupfu. Ngo imyanya yose itarakoreshejwe neza nabyo byandikwa mu gitabo cy'urupfu. Ngo ibyakozwe byiza cyangwa se bibi n'imbuto byeze nabyo byandikwa mu gitabo cy'urupfu. Mu by'ukuri ushaka gukora ikintu kikera imbuto. Dufate nk'urugero, ugasanga urabeshye umuntu, uramutaranze, uramuvuza ahantu hose, umubeshye ikintu runaka, ugahora umwakiraho ibintu bibi. Kandi mu by'ukuri umubeshyira nawe ubizi mu mutima wawe, bikagenda bibyara imbuto, ukagenda ubiba imbuto hirya no hino, ibyo bintu bikera imbuto. Ndagira ngo ubwisukure nabyo byandikwa mu gitabo cy'urupfu. Hano ngo byose byandikwa na marayika ugenzura nk'uko byakozwe. Ngo itegeko ry'Imana rigaragaza imico n'imibereho ya buri wese mu rubanza. Ngo izina rya buri wese rirahari, ngo kandi iry'umuntu wese rirahari. Hano baravuga ngo Imana isuzuma urubanza rwa buri wese ngo kandi byitondeye. Ngo amazina ya bamwe ngo arashimwa, ngo agafatwa agashimwa, ngo ariko ayandi nayo ngo aragawa akarekwa. Hano ngo igihe inyandiko igaragaje ko umuntu ibyaha bye biticujijwe ngo abireke, ngo izina rye rihanagurwa mu gitabo cy'ubugingo kandi imirimo myiza yakoze igahanagurwa mu gitabo cy'urwibutso. Ndagira ngo ubwize ukuri, ushobora kuba uri umupasiteri, uri umudiyakoni, uri umuririmbyi, uri umuvugabutumwa runaka simbizi, ariko niba ufite ibyaha uticujije izina ryawe ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ngo kandi imirimo myiza wakoze, bababwiriza butumwa w'abantu babwirije, ya mirimo myiza yo gufasha imfubyi, ya mirimo myiza wakoze yose, kwa kundi wakoreye itorero, byose ngo bikahanagurwa kubera ko ufite ibyaha uticujije. Hano turabona uburyo Imana yabwiye Mose ikamubwira ati uncumuyeho wese niwe nzahanagura mu gitabo cyanjye. Tubona mu kuva igice cya 33 ngo yabwiye Ezekiyeli ati umukiranutsi nareka gukiranuka kwe ibyakoze ntibiziguka ukundi. Tubona muri Ezekiyeli igice cya 18:24. Reka nkubwize ukuri mwene data, mu by'ukuri imirimo myiza yawe wakoze, ariko niba ufite ibyaha biticujijwe byose bizaba impfabusa. Ngo umucamanza wo mu ijuru ategereje abanesha kubwo kwizera amaraso ya Kristo bagahabwa imbabazi z'ibyaha byabo, ngo bimukwe babe abaragwa b'ingoma yo mu ijuru. Haleluya. Ngo Satani ahora aturega, nyamara ngo Yesu ntakuraho ibyaha
bwacu gusa, kubwo kwizera kwacu no kwihana kwacu, adusabira imbabazi, agaragaza imbere ya se n'abamarayika ibiganza bye byatubaguwe, akavuga ati ndabazi, nzi amazina yabo kandi nabaciye nk'imanzi mu kiganza cyanjye. Haleluya. Reka nkubwire mwene data, nubwo Satani yaturega, ariko wanyuma wararangije umurimo wawe, ukaba waraciye bugufi, ugasanga Kristo ukamubwira ati mu by'ukuri Kristo, nje imbere yawe ndi umunyabyaha, nta wundi wankiza iki gihano cy'urupfu, nta wundi wankiza iyi kamere ntera gukora ibyaha. Ngo Imana irakubabarira, kandi ntabwo kubabarira gusa, ahubwo ngo Yesu Kristo atuvuganira kuri data wa twese, akavuga ati uyu nawe ni uwanjye, namuciye nk'imanzi mu kiganza. Ngo umucunguzi ashyira se itorero ridafite ikizinga, ngo umucunguzi ngo azashyira se itorero ridafite ikizinga, ngo cyangwa umuhanyari. Haleluya. ngo rizaba ryera ridafite inenge, ngo amazina yabo azahora mu gitabo cy'ubugingo. Reka nkubwize ukuri mwene data, hari abantu banga kwihana ibyaha, aho batinanira ibi ngibi ntacyo bitwaye, Imana kizinga ibi ngibi yabitubaza, kumva ngo ibyo bintu biroroshye. ngo ariko ngo mu ijuru nta muntu uzajya afite inenge, ngo itorero Yesu Kristo azagera mu ijuru ngo nta nenge rizaba rifite, ngo habe n'umuhanyari. ngo naho umuntu yaba afite icyaha gito cyane, ngo kingana nk'uburemere bw'ibaba ry'umubu, ngo umuntu ntashobora kwinjira mu ijuru. Reka mbabwire bene data, abamarayika b'Imana nibo bagabo ba buri kosa ryose dukora, nibo baryambika kandi ntibasobwa. Reka nkubwire, rimwe na rimwe igihe umuntu akora ikintu akumva nta wundi muntu umureba, ariko nagira nkubwize ukuri, abamarayika ntibasinzira, ntibasobwa. Igikorwa cyose umuntu yanditse ngo kirandikwa. ngo umuntu ashobora guhisha amakosa ye, akayihisha imbere ya se na nyina n'uwo bashakanye, abana n'inshuti, ngo nyamara ibyo byose bigaragazwa imbere y'abamarayika bo mu ijuru. ngo umwijima wo mu icuraburindi naho waba wihishe gute, ibyo byose Imana irabibona. Hano turakomeza ngo Imana ntishukwa n'ibyitwikiriye imbabazi z'abantu, ntibesha kugenzura kamere y'umuntu. umuntu w'umuriganya ashobora kubesha bagenzi be bose, ndetse akabesha karitsiye yose, akabesha igihugu cyose, abantu bose bakaba bazi ko ari umwere, bakaba bazi ko ari umukiranutsi, ariko Imana ireba mu mutima, ngo umuntu naho yaba ari umubeshyi gute, akabesha abantu bose bashoboka, ngo ariko Imana ihishura ibanga ryo mu mutima. Imana irakureba. Hano turabona ngo mbega ukuntu ibyo dutekereza buri munsi bishyirwa mu bitabo byo mu ijuru, ngo ijambo ryose rivugwa n'igikorwa cyose ntibishobora kwirengagizwa. Najya nkubwise ukuri mwene data, tugeze mu gihe cya nyuma, mu gihe cyo kwihana gato na kanini, tugeze mu gihe cya nyuma, turi kwitegura Kristo wacu ugiye kuza. ariko nurivuga ngo ijambo ryose, igikorwa cyose umuntu akora ntabwo kirengagizwa, ngo kandi ngo birandikwa. Ikindi nanone, nk'uko twamaze kubibona, twabonye ko ibikorwa dukora nibyo bizashingirwaho Imana iducira urubanza. ngo abamarayika bandika buri gikorwa cyose, ari icyiza cyangwa ikibi. ngo umuntu nubwo yaba igihanganye ate, ntiyabasha guca urupapuro rumwe mu bitabo byo mu ijuru. Reka mbabwire we, ikintu ushimira Imana ni uko mu ijuru twese turareshya. Reka mbabwire, mu ijuru twese turareshya, nta mukire nta mukene, twese turareshya. njya mbere bakarenganya ikabera ku isi, ugasanga umuntu afite amafaranga, yabaye ikigirwamana, yabaye umuntu ukomeye, niwe wubahwa, niwe uvuga rikijyana. Reka nkubwire, nubwo waba ukomeye ute, nubwo waba uri umukire gute, nagira ngo ubwise ukuri, ntubasha guca urupapuro na rumwe mu bitabo byo mu ijuru. Reka mbabwire, ndavuga nti Imana warakoze kuba twese tureshya imbere yawe. Ahari abakene ntibari kubasha kubona ubavuganira, ariko nagira ngo ubwire, uko umeze uko ariko kose, nushaka ubukomoka kwande, nushaka ubukomoka mu bami, nushaka ubukomoka mu baperezida, nushaka ubukomoka mu babishopu runaka, nagira ngo ubwize ukuri, nutihana ntacyo ubasha gukora kugira ngo ibyaha byawe bijye gute bibabarirwe. Nta ruswa ushobora gutanga hoya kugira ngo ibyaha byawe bibabarirwe. ngo umuntu naho yaba akomeye gute, ntashobora guca urupapuro na rumwe nk'ibi bitabo byo mu ijuru. Haleluya. ngo ibikorwa byacu, amagambo yacu n'ibyifuzo bihishwe bigenzurirwa kuduhesha kubaho kunesha cyangwa se kubabajwe ku iteka ryose. ngo umuntu yabyibagirwa, nyamara nta kantu na gato ko kajya kibagirana, nta kantu na gato kabasha guteshuka cyangwa abamarayika ngo bibeshye, ahubwo bahora babyandika kandi babyitondeye. Hano turakomeza ngo mbega uburyo amagambo menshi n'ibikorwa byinshi byajya gute, byagabanuka cyangwa
byakirindwa igihe cyose duhaye agaciro n'amagambo, igihe cyose tuzi ko ibikorwa byacu byandikwa, igihe cyose tuzi ko ibintu byose dukora bifite ahantu byandikwa, yaba byiza cyangwa bibi, hari icyakorwa, hari imyiteguro yakorwa, hari ibintu byinshi byarekwa. ngo muri izo nyandiko kandi handitswemo inshingano zitashohojwe, zaba iz'abavandimwe cyangwa se iz'umwami wacu, iz'umwami wacu. Umubare w'amasaha n'ibitekerezo n'imbaraga byagombaga gukorera Imana bigakoreshwa ibindi bintu bidafite umumaro. Reka mbabwire, iyi gitabo cy'urupfu handitsemo ibintu byinshi, kandi igikorwa cyose umuntu akora kirandikwa. Bene data, mureke twisuzume. Mbese ibyaha byawe warabyicujije, warabibabariwe? Mbese ibyo ukora ubikora kuko ukunda Kristo? Hano ngo ubwoko bw'Imana bukwiriye gutekereza ku murimo w'urubanza mu buturo bwo mu ijuru, ngo uwo umutambyi mukuru adukorera ubu ngubu. Ngo ibyo bivuze kwizera kwacu ntacyo kwaba kukivuze, ngo ntacyo twaba tukivuze. Buri wese afite gukiza cyangwa kuzimiza ubugingo bwe. Najya kubwira mwene data unteze amatwi, ufite ubugingo bwawe mu biganza byawe. Ubasha gukiza ubugingo bwawe cyangwa ubasha kubuzimiza. Reka nkubwire, ubasha gukiza ubugingo bwawe cyangwa ukabuzimiza. Icyo Imana yaguhaye ubushobozi bwo guhitamo icyiza cyangwa ikibi. Ubasha guhitamo icyiza cyangwa ugahitamo ikibi. Ngo ni ibya buri wese gutekereza cyane mu rubanza, aho ibitabo byo mu ijuru biri kubumburirwa. Ngo ntihakagire n'umwe wibwira ko ibicumuro bidakira. Reka mbabwire, haravuga ati genda umwiba, ndiba, ntabwo mbasha gukira kwiba, genda sambana, ubusambanyi bwaramazi, irari ryaramazi simbasha gukira. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ntihakagire umuntu n'umwe wibwira ko ibicumuro bidakira. Ngo Imana izaguha kwizera n'imbaraga ubineshe. Haleluya. Ngo turi mu gihe cy'umunsi ukomeye wo kwezwaho ibyaha, mu gihe cya Mose igihe umutambyi yezaga ibyaha, buri wese yagombaga kwihana ibyaha bye yicishije bugufi imbere y'Uwiteka, bitari ibyo agakurwa mu bwoko bw'Imana. Mwene data, icyo ukeneye gusa ni ukujya guca bugufi, ubabazwe n'icyo cyaha cyawe, kugira ngo Yesu Kristo abashe kuguha imbaraga, abashe kuguha imbabazi, kugira ngo ubashe kunesha ibyo byakubase. Reka nkubwire, ntacyo Yesu adashobora. Hoya, imbaraga arazifite. Reka nkubwire, afite imbaraga zo kugufasha kunesha icyaha n'igisa nacyo, afite imbaraga zo kugufasha kunesha izo kamere ikubaze. Kandi ajya nkubwiza ukuri, nubyirengagiza ugakomeza kunira umwuka wera, ugakomeza kunira umubura wose wumvise, ndagira nkubwire ko izina ryawe rizandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Kandi twabonye ko umuntu utanditswe mu gitabo cy'ubugingo ntazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Hano bari kuvuga ngo Mose, nk'uko Mose hano yabivuze, ngo igihe umutambyi yezaga ibyaha, buri wese yagombaga kwihana ibyaha bye yicishije bugufi imbere y'Uwiteka, bitari ibyo agakurwa mu bwoko bw'Imana. N'ubu muri iyi minsi mike isigaye y'imbabazi, ni kimwe no ko abantu bose bashaka amazina yabo ko aguma mu gitabo cy'ubugingo, bagomba kwibabariza imbere y'Imana, bakiyumvamo umubabaro w'ibyaha byabo, kugira ngo bahinduke by'ukuri. Reka mbabwire, nk'uko icyo gihe mu gihe cya Mose umuntu wese yibabarizaga ibyaha bye kugira ngo abashe kuguma mu bwoko bw'Imana, n'ubu turi mu gihe cya nyuma, mu gihe giheruka Yesu Kristo agiye guhabwa ku ntebe y'imbabazi. Ndagira ngo mbwire mwene data, hasigaye gahe gato cyane Yesu agahabwa ku ntebe y'imbabazi, kandi ntabwo ku ntebe y'imbabazi bizaba biragiye. Ntabwo uzaba ufite umuntu uri bukubabarire, ntabwo uzaba ufite umuntu uri bukuvuganire. Mwene data, mbese ntiwakumva umuburo kano kanya, kugira ngo izina rye rikomeze rigume mu gitabo cy'ubugingo. Dusenge. Ndagushima Mana, bana natwe kandi ufashe umuntu wese wumvise amagambo, mu izina rya Yesu.